Vuba cyane ariya kwande kwa Rucogoza Elias. AS Kigali batera umupira muremure, Bugingo arawuswata, ibaraza, amatasiyo, Emmanuel akora murobo. Emmanuel Wokwi, AS Kigali. Terekamo, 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 ndani, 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 ndani. Emmanuel Arnold Okwi, Fato Buhita Bugingo akimara zazama gufunga baro muri kinyejana cya 21 nibwo bwa mbere mbibonye umukinnyi ananirwa gufunga baro, umupira uridunda usanga bita Emmanuel Arnold Okwi ahagararanye n'umuzamu Kadime Ndiaye, nawe izamu yarivuyemo, yari yasohotse, bamukubise ikintu bita rope, nta n'umwe yari kunyeganyega, inshundura ziranyeganyega, cyanyoye ndani AS Kigali. Uyu mwataka w'umugana ni umuhanga, niyo yaba akuze mu myaka, niwe wa mbere, ariko ku kintu cyitwa gutekereza bro, niwe wa mbere. Atekereje ibintu by'abataka b'abahanga, aravuze ati nintera hasi arawufata, nimushota nshobora kumushota umupira ukagaruka kamurobe. Aramurebye avuga ati ndamuroba ruca Imana, baro nishaka igenda ijya hanze, ariko iragiye imanukiye muri 90 ijyamo. AS Kigali 1, Rayon Sport 0. Kabisa. Uko bimeze, match irahindutse ibaye indi yindi, match irahindutse ibaye indi yindi. AS Kigali 1, Rayon Sport 0. Bugingo wa Kim BH, Bugingo wa Kim BH kora amakosa akomeye cyane, tanze igitego kabisa, tanze igitego rwose. Iki ngiki babariye umunyamutsindwa ngo murashaka ko mubyegekaho, ni mutsindwa mubyegeke kuri Bugingo. Umureyo ahise abwira uwo bita Robertinho, aragiye yegera umutoza fitness Ayabonga. Kigali igitego cya Rayon Sport cyaje kwishyurwa na Kanamugire Roger waje asimbura mu kibuga mu gice cya kabiri cy'umukino, akaba ari we rero umaze kubona igitego cyo kwishyura Rayon Sport. Ubu ni 1-1, akaba yatsinze igitego cy'umutwe. Nuko gahunda zimeze cyane ruvuya kabisa. Kanamugire Roger rero waje kwinjiramo asimbuye Suleiman Dafe, ndetse Rayon Sport yakoze izindi mpinduka mu gice cya kabiri kigitangira, aho umuvandimwe Azizi Basane Kuranye ndetse irimo kuzonga ikipe ya Kigali ku ruhande rw'ubumoso, yaje rero kujyamo nawe asimbuye Rukundo Abdurrahmani Papre. Nizo mpinduka za Rayon Sport ndetse zatumye yishyura igitego. N'umupira wari uvuye kwa Ombolenga Fitina bawurwaniye n'abasore b'ikipe ya Kigali ku murongo agana muri kona, ariko umupira wifatirwa n'abasore ba Rayon Sport, hanyuma Ombolenga arawuhindura, hanyuma Kanamugire Roger agongamo n'umutwe, umupira ujya mu izamu. Ariko abasore b'ikipe ya Kigali bakomeje kuvuga yuko kitari cyo, kubera yuko ikipe ya Rayon Sport ngo umupira ngo Ombolenga ngo nubwo yawaye Kanamugire ko ngo wari warenze umurongo usa nkaho warenze, babwira umusifuzi Maniragaba rero ku ruhande ngo kuki atabibonye. Hanyuma rero umusifuzi Maniragaba ndetse na Rurisa Patience bayoboye umukino bavuga bati ibyo mwavuga byose ni igitego. Rayon Sport rero 1, ikipe ya AS Kigali 1, ni iminota hafi 71 w'umukino, 72, akaba ari uko gahunda zimeze. Barayo rero aho muri hose twizera ko mumeze cyane, numva yuko mwamaze kwishyura. Attention, Azizi Basane Kuranye arazamuka nanone imbere mukona kona ya Rayon Sport bita Azizi Kuranye Basane acenga umuntu agwa nk'agashwiriri rwose, aratanyuka hano kumbagara ribarangura hariya kuba ijosi hasi, yari ari hafi kugera mu bafana. Attention, kona ikipe ya Rayon Sport tera umupira muremure ashaka nde Suleimani Dafi imbere y'Izamu, ngaho kirajyamo. Terekamo, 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 stade irahiye, atera umupira mwiza cyane uwo bita Kadime Ndiaye, awohereza ku muvandimwe bita Youssou Diagne. Youssou Diagne arasimbuka umupira awukupira trajectoire, awohereza ku bita Biramayere ya Bedi Christophe aramusaba imbabazi 50 euro yamuha. Biramayere ya Bedi Christophe atsinze igitego cyiza cy'umwataka, asigaye umuzamu wa AS Kigali bita Pascal. Iki gitego, iki gitego cy'umwataka pe. Nyiheruka ubwo uwo yasimbuye agitsinaga Mukura, agitsinda Amagaju nibyo kuri Premier Poto. Igitego cy'umwataka rwose samahani rwose Abedi Biramahire, kuko Abedi buriya agira se w'umugeshi niba utarunabizi. Meruka akora hariya za Nyungwe ariho yibera, niba ariho ari namusuhuje rwose umuhungu we musabye imbabazi ku Karubanda. Abedi Biramahire amanota rwose nayo namwimye 50 mwongeraho 10, ubwo muhaye 60%. Abedi Biramahire 1, Rayon Sport 2, AS Kigali 1. Yagiye kuruhuka yinywera mutwale yanyweye mutwale inajya agarukanye imbaraga nyinshi cyane kabisa, ahita aterekamo igitego cya kabiri. Tayari Rayon Sport irayoboye umukino 2 mu bicu hariya hakurya iri intsinzi baryoheye ibashimishije, amatorosha aracyacanwa, umurindi ni wose, amashyi ni yose, noneho ntabwo bava muri stade wagira ngo nibo batwaye igikombe. Rayon Sport rero ikaba itsinze ibitego 2-1, ikomeza kuyobora n'amanota 45 yuzuye mu kadomo, ni nk'igice cya mbere ifite mu manota irayapfundikiye neza 45. 46 APR ikagira 42. Nibyo aya nibyo ra katurebe neza. Ariko bita perezida w'icyubahiro wa Rayon Sport ndetse no bita o perezida Muvunyi ndetse na Tadeo barimo basuza Kadimu Ndiaye 100 barayamuhaye. Ntabwo yabava imbere, aramubwira ati jyana winjijwe ariko iyi match wakina, ariko match wayikina. Hanyuma nanibeshyeho kwiziye nkuko babivugaga, wari uri mukuri. Rayon Sport igeze 46, ikipe ya APR igeze 42, Gorilla n'ikipe ya Kigali nizo zikurikirana n'amanota 33. Yego, ikipe za nyuma ebyiri, iya mbere ni Viziyo ifite amanota 15 ariko izakina ejo na ikipe ya Etincelle hari Rubavu, hanyuma Kiyovu ifite 18 ya 15. Ngayo nguko urutonde ruhagaze, ibindi tuzabisubira mu rubuga rw'imikino ku munsi wo kuwa mbere. Felicitation rero kuri Muchayina Fred, felicitation ku bareyo bose, felicitation mwese aho muri mwese, niba uri umureyo twumva felicitation. Pole sana kuri AS Kigali kabisa. Nuko tunasoje, mwakoze cyane Ruvuyanga, yakoze cyane bita Isa Nigena.